Barakwereka dutangiranye n'abajura. Umwe yari afite umwenda w'imbere w'abakobwa, ariko ako kanya hahise havayo umukobwa, ibisambo bihita byikanga. Ariko umukobwa ako kanya yahise yigira impumyi kugira ngo bataba bamufata ngo bahite baba bamugirira nabi. Urabizi, ibisambo by'ino minsi nta mpuhwe, byahita bikurangiza. Ibisambo byahise bivuga ati: "Babureka," ati: "Twafashwe." Ariko kigenzi kiwe cyahise gikurayo inkota. Gikuyeho inkota, mugenzi we ahita akivuga ati: "Babureka," ati: "Ibyo bintu," ati: "Uriya nta nubwo ubona ko ari impumyi?" Ati: "Wawe urabona ari impumyi?" Mugenzi we ahita amubwira ati: "Ntabwo ubibona ko ari impumyi weho?" Yahise asubizayo intwaro yiwe. Umukobwa nawe yahise akomeza kwigira impumyi, ahita akomeza yigira imbere, bigaragara ko yigize impumyi. Bya bisambo bihita bitangira gucana amasira, ati: "Babureka," ati: "Wabibonye ko ari impumyi uno mukobwa wari ugiye kugirira nabi?" Noneho bahise batangira kumukorera utujesite, batangira kumucisha intoki mu maso ngo barebe ko yaba ahumbya, ariko babona ntabwo ahumbye. Bahise bavuga ati: "Uyu nguyu ni impumyi uko biri kose." Barakwereka uwa mbere yahise akuramo masike ngo noneho bahite banikorera utuntu twabo batuje. Barakwereka bakomeje gukora utujesite, ariko umukobwa yahise yifatira agasokozo, ahita atangira kwisokoreza umushatsi, ahita atangira avuga ati: "Chéri, urimo?" Ati: "Ko numva natariho nkumva?" Aturahari. Ibisambo byahise bitangira byikomeza akazi kabyo, bikomeza kwitundira amafaranga. Umukobwa nawe yakomeje kubireba, ariko umukobwa ako kanya yahise afata telefoni, akomeza kubicunga ku jisho. Ariko hariya hari uwamubonye, yahise yandikamo nimero ya polisi. Wa wundi wamubonye ahita avuga ati: "John," ati: "Uno mukobwa ari kugerageza kuturaburiza." Bahise bavuga ati: "Wapeti uno mukobwa." Noneho umukobwa yahise ahamagara, ahita atangira kuvuga ati: "Amakuru?" Ati: "Mwatuzanira pizza?" Umukobwa asa nk'uwitamo nyine ngo abereke ko ari kuvugana n'umuntu, ahita avuga ati: "Nyine turi abantu 16," ati: "Mwatuzanira pizza kandi zikonje?" Ati: "Nizo ziri butumare inzara," ati: "Ntabwo dushaka guteka," ati: "Kandi mubanguke," ati cyane. Umukobwa barakwereka arangije kuvugana na polisi, ni polisi twebwe turabizi, bari bari kuvugana nawe, niwe yahamagaye. Ahita asubiza telefone hasi, yifatira agasokozo kiwe, arongera yisokoreza umushatsi. Ba bagabo nabo bahise bagera kuri safe ahangaha, bahita bavuga ati: "Iyi safe," ati: "Irasaba isura," ati: "Kandi uriho ubona nyiri isura nyine," ati: "Ese bivuze ko ari iriya?" Abagabo bahise babyibaza ati: "Isura irava hehe?" Uno mugabo ahita amubwira ati: "Ariko nawe uri ikigoryi," ati: "Reba ngiriya, fata iriya telefoni uzane turebemo isura." Noneho bahise bafata telefoni, n'umukobwa ajya kuyifata, ariko umugabo ahita ayimutanga. Umukobwa ahita agira umujinya, ariko ahita asa nk'ubyihora, arongera arakomeza arisokoreza. Abagabo basanze telefoni irimo password, ati: "Ya," ati: "Telefoni irimo password." Bahise bakomeza, ati unahita amubwira ati: "Weho," ati: "wagiye nyine ugafotora uriya mukobwa," ati: "Niba nta foto nyine hari ukuntu nyine hepfo haba harimo kamera nyine, niyo telefone irimo password." Umugabo ahita aza, ariko umukobwa nawe ahita ashyiramo ya masike, za masike zihindura uruhu. Umukobwa yahise ayishyiramo. Umugabo mu gushyiramo password biranga, yitegereje asanga umukobwa yamaze gushyiramo masike, ahita atangira kuvuga ati: "Yashyizemo masike uno mukobwa," bisa nkaho ari kubona, ariko ariho arumva ibintu turi kuvuga. Umugabo yahise amubwira ati: "Zana dushyire kwa ano mafoto." Umugabo yahise azamura kuri hahandi kuri kamera, ahita afata ifoto y'uno mukobwa, ati: "Ntureba ko weho nta bwenge ugira?" Ati: "Wazajya umenya ubwenge nkanjye," ati: "Wawe," ati: "Mana," ati: "Njyewe urandusha mu mutwe," ati: "Njyewe mba nabibonye." Umugabo yahise aza kuri ya safe, ahita ayisikana. Ayisikanye, ya safe yahise ifunguka. Amafaranga ari muri ino safe nayo bayashakaga, bahita bishima, ati: "Yes," ati: "Ibi ngibi ni byo nashakaga," ati: "Mwa," ati: "Boss," ati: "Urakaze," ati: "Nawe mukobwa," ati: "Urakabeho," ati: "Cheers, muhungu wanjye." Bahise bahana ama cheers, bahita batangira gukuramo amafaranga, ati: "Ubundi wa mukobwa," ati: "Niweho wanjye." Ubundi barakwereka bakuyemo amafaranga. Umukobwa nawe aho yicaye yumiwe. Umukobwa yahise atangira gutekereza ati: "Noneho bindangiriyeho pe, polisi itinze kuza, birasa nkaho amafaranga ya nyuma bayatwaye," ati: "Nibarangiza ino bogisi barahita banigendera." Barakwereka umukobwa yabuze uko abigenza, ariko ako kanya ahita ahaguruka, ahita akuramo isume. Barakwereka yahise akuramo na ya sume yari yambariyeho. Umugabo ahita avuga ati: "Noneho wa mukobwa nibwo nabyemera ko atabona." Agahita akuramo imbere yacu. Barakwereka umukobwa yahise avuga ati: "Aka kanya nicyo gihe cyo kujya noneho koga." Barakwereka umukobwa yahise agenda, noneho umugabo nawe ahita atangira kuvugira ati: "Atumva ko nabonye amahirwe kenshi kabisa," ati: "Ayo ntabwo yacika." Barakwereka umugabo yahise atangira gukurikira, atangira kureba umukobwa. Umugabo ahita amubwira ati: "Wakigoryi we," ati: "Icyatuzanye ntabwo ari abakobwa, icyatuzanye ni ukureba amafaranga." Ati: "We wabona icyana nka kiriya ariko ukagotwa." Barakwereka umugabo yahise akurikira umukobwa, undi nawe ati: "Ubu sinazanye n'ikigoryi." Barakwereka umukobwa yahise yinjira ahangaha mu cyumba, ariko bisa nkaho yihuse. Umugabo nawe akomeza kwinjira gake gake cyane rwose, kugira ngo hataza kumvikana urusaku ngo yumve ko hano haba hari umuntu. Barakwereka umugabo yarakomeje kuza areba nyine, akurikirana umukobwa, aza yishimye ati: "Noneho uyu munsi ndafashe." Umugabo yaje areba mu marido, ariko arebye mu marido abura ikintu. Wa wundi nawe yasigaye kuri telefone ngo arebe umuntu wa mukobwa yahamagaye, arebye neza abona ni nimero ya polisi, ati: "Fuck," ati: "Noneho twafashwe kabisa aho twibiye." Barakwereka wa mugabo nawe yinjiye ahangaha, bahise bamutera ibyotsi mu maso bisinziriza. Wa wundi nawe ahita abyumva, ahita yirukanka ajya kureba ibibaye, ariko yamaze kubona ko umukobwa yahamagaye polisi. Barakwereka umukobwa nawe yahise atangira kuzirikisha wa wundi umugozi wa chargeur. Wa wundi nawe abageza mu cyumba ati: "John," ati: "Ni amahoro ko numva John utari kuvuga?" Barakwereka umukobwa yavuze ati: "None aha ngaha ndakora iki?" Barakwereka umukobwa yahise agenda, ahita akingurira wa mugabo. Umugabo nawe arinjira, asanga John bamaze kumuzirika. Barakwereka yahise aza atangira gutabara John. Barakwereka umukobwa nawe yahise acaho, ahita abakingirana, ahita akubitamo urufunguzo. Abagabo ati: "Tubayeho noneho." Yahise atangira kubabwira ati: "Mube mugumye mwaho ngaho, nahamagaye polisi," ati: "Iraje inzanire pizza, n'ifunguzo ndazifite, ntabwo mwabasha gusohokamo." Barakwereka umugabo yahise amubwira ati: "Utangiye kwigira umunyabwenge wa mukobwa we, utekereza ko uturusha ubwenge."